nibyo koko nkunda kubwira abantu ngo babyuke bave mu bitotsi baze mu byutse bashake ijambo ry'Imana bahumuke ese ni gute wabigera kugira ngo uve mu bitotsi uze mu byutse ushake ukuri ukuri kukubohore tuzi neza ko abantu bigishwa byinshi babwirwa byinshi cyane akaba ibyo bagenderaho byaba ari ukuri byaba atari ukuri niyo mpamvu nk'umuntu ugomba gufata igihe ukitekerezaho ukareba uko imana ikubona atari uko abantu bakubona ugomba rero kugira igitinyiro cy'imana ibyo ugiye gukora byose ukibaza ati imana yabibona ite iyo aza kuba ari kirisito yakubigenza ati turabizi ko bikomeye ariko gerageza kwibyo na gato uvuga uti iyo nza kuba ndi mu mwanya wa kirisito yakubigenza ati ibyo bituma ugira igitinyiro cy'imana noneho ukagenda ujya mu nzira z'ukuri izo nzira z'ukuri niyo mpamvu zisanga ziri mu ijambo ry'imana ugomba kuryumva atari ukubisoma gusa buri wese ashobora gusoma ijambo ry'imana ariko saba umwuka wera agufashe wumve ijambo ry'imana kuko uko ugenda uryumva niko rigenda rigutiza imbaraga zo kumva no gusobanukirwa ibyo utamenye kuko ibyo wabwiwe nibyo warabyigenderaho iteka ryose ariko iyo ubyisomeye ukabyumva ugenda ushumbura ukagereranya ibyo wabwiwe n'ibyo wisomeye ukagereranya n'umvano n'ukuri kwawe ukuri ukagenda kukubohora gahoro gahoro kuko umwuka wera aba ari kumwe nawe iyo wisomye ijambo ry'imana ubwawe turebe rero umaze kumva ijambo ry'imana ugomba kureba ibibuze hari ibintu bigura mu buzima tutabwiwe kubera ko nk'urugero ibitabo byavanywe muri bibiliya ukareba ugasoma se ukibaza ibibazo kubera iki iki rero ibyo bibazo wibajije byose bigufasha kubona ibisubizo by'ibyo utumvaga byatumaga uba mu gihirahiro noneho ukagenda ubohoka gahoro gahoro nuko rero usanga ubyutse gahoro gahoro ubivanye mu ijambo ry'imana n'umwuka wera ukuyoboye kuko uba wihaye kirisito ngo akuyobora kubera urumuri ukuvana mu mwijima no kuzana urumuri n'umucyo wa ganje ubwo rero kugira ngo ugere ibyo byose ugomba gukunda no gushakisha ukuri amanywa n'ijoro kunda ukuri ushakisha ukuri kuko ukuri ukunze ukakujya inyuma ukagukunda ugushaka byanze bikunze ukurura kumenya niyo mpamvu imana itubwira ngo nubona ukuri kuzakubohora kandi kuguhe ibyiringiro by'ubugingo buhoraho buzaza ni ukuvuga rero ngo ugomba kugira inzara n'inyota yo kurushaho kumenya ibyiza imana yagiye ikorera abantu n'ukuri kw'imana kugira ngo wiyeze uwo umunyakuri noneho ukuri kuganze muri weho nawe ube icyitegererezo cy'ukuri kuko byanze bikunze urangwa n'ukuri uzabyimenya ubwawe kandi n'ubuhoka isi yose izabimenya murakoze rero imana ikomeze ibarinde shalom shalom shalom.